Please subscribe to my YouTube channel, Gbesiki Comedy. Ribi sha, katwicara aha ngaha, ndi no kumva hatuje. Nkomeze nkubwire ukuntu bimeze nyine, ajye nguteze yombi. Sasa wewe urabona business iri guhomba, abakiriya ni ntabo, ibintu byose ubundi urabona ko bimeze nabi, ntabwo bimeze neza nka mbere. Ahubwo wewe uragenda ukizana ababebi, mukajya muri resitora, mukarya, mugatemagura ibintu byose byose, ugashyira ku mpande, munywa. Ubwo buriya urabona ibintu bizagenda bite koko? Nta kintu bikubwiye? Amafaranga twashoye muri business, iriya resitora ubona itagiye kuduhombana? Mimi wapi, sinahombya resitora yacu man. Ariko rero ayo magambo ahora yasubiramo kenshi. Ni gute wavuga ngo ntabwo wahombya resitora kandi aribyo uri gukora? Gabasi, reka musobanurire. Uranabo uyari mu bebe naramunzeye kumvika wene arandaba gona rero zaya agatafa denganjiza indwiri, nubwo azitafa ari nazo zirimo ri gusa wenda tukabura yo kwirashyo gona yazitafa murebyi ngo uhave wizitafa. Ndika nawe uzibi neza ko ari rishingiye kumva wenge nabirahe. Wewe reka mbaze nkubwire. Umubebi uramupenda sana, nawe aragupenda sana. Wewe reka nze mubaze: ni gute mfata umukobwa urya denjiga 7 ugiye kumutunga? Ubu si izo denjiga wazajya uzibona muramutse mubana? Mbwira nawe. Oya, nimba azirya wangasa azajya azishara kiwenge, nitumara kunaba ubona azajya azimugura gutya, mba ndikuraga imushishe. Ubwo bivuze ngo wowe uri gushaka gushimisha umubebi, resitora ukayisenya, ukayitangira gukuraho ibiyikoze byose, ukajugunya hariya. Ubundi we ntacyo bikubwiye, icyangombwa ni ugushimisha umubebi gusa. None se Gabasiki, reka nkuze, ari nkawe nenda ari njyewe uyu wasigaye ku kazi, tunajuwanga nka nabo unyaze umubebi mushefai kongo muratayemi, wenda simuhetsembu murayegi kuri marato muri yerasu, ibintu byose amakashu murayabojeje, uri kunaho akunyaka naza ngakurabwi kumuyegi mutasheme. Ko reka nze nkuze, wenge ibyo byonka ibyo wari wanabonamo? Hari ihegi byakubaho. Njye naba ingabo nimuneza muri resirato abwoho nkamunajya mugore ingewe kugira ngo ataza arya inkoko 7 ukagira ngo arazigura, kandi nawe umuzanye ntazi uri bwishyure. Ubwo se urambwira ngo ni gute resitora itahirima? Kabaski, unaona wenge najya mubwira ngo hava ibyo uri gukora gusa, wenge yabona ndi masore nyabaki. Ahubwo we icyaba cyiza ntuzongere kwa mugarura, ubundi umuzana umujyanayo. Erega wena iyo ari resirato ayinda kubiku, nimba ari ukurabe abazi uhamuri rishewe ibyo wenge rero ntago zaya ngo mugekere ntawe uri kumva byo. Yewe, ntabwo byoroshye pe. Ariko rero njyewe utaha naza akaza akavuga ati, akabwira seriveri ngo nzanira inkoko aho ngaho, ni ukumuzanira inyoni. Avuga ngo bamuzanire ifi, ni imihini yo kuza yivugishwa ngo wewe ngo mezare ngo ikonko ngo nge ngo ni kwa rishingewa. Ibyo nubi ntabyo ngiye nkeyene. We nta nujya umukirana, mujye mujya mu yindi resitarato, ushaka uzamurebye yuko icyuwe yanzefu. Nose ne ushobora kumuzana ni iyo ninyo uzevu. Nayo ntabwo yamunanira kuyirya, ashobora kuraga ngo ni ikonko ni agakoko kayata. Ese tara ko numva uwo mugore wawe adashobotse pe, arya n'udushwi? Ndamwumva bavuga ngo nyama ni nyama. Nk'inyama z'imishwi. Yewe, ntabwo byoroshye byo bwomwe. Njyewe rero nibyo nakubwiraga. Akori aho kuragia mbyemu dusurebe imanyi twari turi kurata irembe namurate indoboda. Indobo yo ni ngombwa kuko ibintu ntabwo byoroshye se umukobwa ujya kuriya. Ubwo ndi kumva bampamagaye. Yego seriveri, ngwaje umukobwa ngo uri kushaka, uri kubona atekeye neza, afite iby'inyuma ameze neza nyine, ntacyo wamushinza nyine, ibintu bimeze bye. Rero reka nze nkwereke, genda umuhereze inkoko nziza, umurebere inkoko nziza y'isake, n'umuhe sekaganda, umurebere inkoko imeze bye, ifite amabuno nyine, nawe urebe ukuntu imeze bye, umubaze n'icyanywa cyiza kimeze neza, ku buryo nawe wakinywa nyine ukabona ukumva urahembutse. Noneho ngo ariko serive, uzi ko uri umusazi, ngo ndishyuriye resitora ni iya so, uzi ko nzakwirukana? Genda umuheze gira bwangu se. Sawa nari. Noneho resitora si uguhima ahubwo ntirarimbutse. Sibyo nakubwiraga. Wese nubikora. Tubireke arazana.